nyu muntu yiruka yanyuza aha yiruka azamuka amahanga ashinguza imisaraba ama muri iri yamva igiranga yobona hariya ashigatije imisaraba igeze kuri ine nayo ngi yarayifite ni ku isaha ine z'igitondo zo kuri uyu wa mbere ho mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu umusore witwa Moses uri mu kigero cy'imyaka 29 y'amavuko yasanzwe mu irimbi nyuma yo kwamburwa n'indaya yararimo nk'uko bamwe mu baturage twasanze bari muri irimbi bamushungera ubwo yararimo babidutangarije tuje dusanga batubwira ko ari umuntu uri kuri mu irimbi sarabana mu irimbi ubwo tuje nyine tutumuguye tujye kumureba dusanga aryanyanye mu irimbi nabanje kugira ngo yitabye Imana giye ubwo nageze hano nsanga ni muzima nabaje bagenzi banjye mbabaza niba ari inzoga zabiteye nyuma yabwo baza kumbwira ko nazo zirimo ndebyemo nsanga umuntu araryamye ameze nabi njye nari nzwe yanapfuye mpita nsubira inyuma habaye ibintu tutari dusanzwe tumenyereye kubona twabonye umuntu yiruka yanyuze aha yiruka azamuka amahanga ashinguza imisaraba noneho abantu bamwe babanza kwibwira bati ashobora kuba ari babajura bagenda biba imisaraba imwe yo kujya kugurisha mu byuma noneho azamukira aha bamwe turamukurikira tubona abanyerondo baraje tuzamuka kureba tugeze aha turamubura ubwo nuvuga ngo yari amaze kuryama muri iriya mva igiranga yobona hariya ashyigatije imisaraba igeze kuri ine nayo ngi yarayifite nayo ngi ntaho irajya noneho tubaza no gutinya kumwegera no kumukoraho ariko tubona ari umuntu muzima gusaba inzego zishinzwe umutekano zirahageze bagerageza gushaka ukuntu bamukuramo aya tumubona rwose ureba nta n'inzoga yanyoye nta nzoga yanyoye gusa hari abamuzi bageze aha ngaha baravuga bati uyu muntu turamuzi noneho tugerageza gusobanuza se mu muzimu te bati ni n'umuntu w'umucuruzi ngo ukorera mu isoko Kimironko ngo akina BR abashoboye kumumenya nibo batubwiye gutyo nibo baje batinyuka kumufata no kumukuramo abandi twari twamaze kumutinya batinyaga dukeka ko ashobora kuba ari nk'umuzimu cyangwa umudayimoni uje kwinjira mu ntuzi kuko twabonaga ibyo twakekaga ashobora kuba atari byo twamubuze nijoro uva saa tatu noneho wa mugabo ari dore nguri yagiye ajya he hirya hariya mu ndaya sibyo yarafite telefoni zinga ebyiri iyi ni imwe barayitwara barabanyerundo no indi ya kabiri ngengeze wabo tumwe ati ari hehe genda ushake mugenzi wawe noneho ngeze matsa ari ahantu sara abanyerundo zamusaba nicyo kiryamye acuze imyenda mu isoko Kimironko abahepfaga rero kanya tuvariye biri misadori yaryamye mu hano hanga hano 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 ah yego none ikibazo kimwe na boss ndo na flash dore ngiye amwibye bapfuye iki atavugisha kuri wowe bapfuye inda yari hano yirya hari imane zamurengere ni mu buranyanza ambuza abantu nakunde eh atari muntu tujengereje arimo arandura imisaraba yashyize bariyeri mu nzira andanje hano ku munara kuko nige mpayobora itanza rero nje sanga yahavuye yaje manga bari gini hubwo ni inzoga nabira byo byabwenge ziranshinge tubonye yiteye sinzi uko bikoreshwa ariko nabyo cyamuhindiye mu bwonko ubundi nta kindi kibazo yagize nta muturage wamukubise niba abana mwe ibyo simbizi ariko turamutse tumenye iyo ndaya bari bari kumwe n'uwo musore nibo babaha amakuru agaragara ariko nta kindi kibazo kirimo bakomeza banenga imyitwarire y'uyu Moses bakavuga ko ibi byakozwe na Moses bitagagombye kuba byakorwa ndetse banagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora mu maguru mashya kugira gacunga umutekano w'abashyinguye muri iri rimbi nyine ntago twabyakiriye neza nk'abaturage abantu bashyinguye aha ngaha ni abantu bari bafite agaciro bisanzwe n'ubundi batagomba kukamburwa ku buryo tubona ahantu hari hakeneye umutekano hano hari hakeneye umutekano wirimba ubwaryo hano abantu baruhukiye aha ngaha bakaharuhukira mu mutuzo ku buryo ntababinjirira gutya ku buryo wenda nta n'amatungo yakandagiramo ku buryo mbese ibintu ubona ko hagera ugasanga ari ahantu hubashywe ariko mu by'ukuri kubona umusazi yaza akinjiramo umujura akaza akinjiramo ufite amatungo hafi aho akaza akaragiramo ushakamo ikindi kintu akazamo bigaragara nko gushinyagurira abaruhukiye muri iri rimbi ashinyagurira ukuntu nanjye mbibonye aba bantu biryamiye mu mahoro nibabareke baruhuke kuko niho iwabo urivaho gukomeza kubavogera wenda banabahaye bashake abantu babe bahacungira umutekano uwuvuye gusinda yo kuza kubinjirira
uvuye muri izo ndaya yo kuza kubinjirira ibi ni ukubabaza cyane no gukomeretsa na bene bene wabo basigaye ibi ni ukubinjira birababaje cyane muri rusange ngiye ukuntu kujya mu mutekano uboneke bashobora kuba bazitira hanga cyase kuzitira bitanashoboka bagashaka bamutekano bakajya bahaba amasaha 24 kugira ngo buri mwese yo kuza kubavogya kuko urabona uriya yababangamiye cyane nago nabyishimira pe ni mugihe twakomotse muri aka gace uyu muwoze yisamaze kuba yahabwa amazi ndetse amera nk'ahazanzamutse ubundi ashyirwa mu modoka y'umutekano y'umurenge wa Kimironko Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo None acuruza imyenda mu kibanza hariya winjiye niho acuruza imyenda. Ni Moses yewe. None epfo ko hari igihe yaje kugura igihe hariya. Yakobi. No. Aba baturage bacururiza muri iri soko ndetse n'abarihahiramo bavuga ko hashize imyaka isaga 14 barikoreramo nyamara nta bwiherero ibi ngibi bakaba babifata nk'imbogamizi zikomeye dore kuretse kuba bikwirakwiza umwanda iruhande rw'iri soko usanga n'ubwiherero batira bamwe mu bacuruzi bakikije rino soko usanga bubatera uburwayi butandukanye kuko usanga babuhuriramo bose nge ubwanye maze imyaka 14 ni mu kigatsiwe Irisoko naje ndisanga ntaje twacuje tudasora riraho ngaho rinanuko. Babaze imyaka 14 ndi maze bo ni myinshi ariko nta toilette wabona. Umuntu aburaho yihagarika mbega. Naho ugiye umuntu aba yahafunze. Aha bari ku gipangu cye akahafunga. Ugukaburaho wajye. Bigasaba kwiruka nka ukajya kure inyuma y'isoko. Ariko hangaho uragenda ukikinga no ku gipangu cy'umuntu ukarekuraho kugira ngo turike. Ugukaba umwandura wahasize ukaburagiye umwanda waba ari mwishi mande n'imande y'igihe usanga umwanda wari kubera nabwiherero babuhari iri soko muri rusange nabwiherero tubonamo tugenda dusaba hirya no hino ubwiherero umwanda wo ntiwabura kuko nabwiherero buhari ubwiherero bwo ntabwo ahanga rwose ugubana hakekije aya mazu ntabwiherero buhari iyo ushaka kugira ngo ubone ubwiherero uragenda ukajya ugashaka nka muri bikabari ujya kugagukagura nk'umusururu ntabwiherero tugira kugeza isaha indwara turi gukura mu isoko zigiye no kudusenyera hari nk'amatuwarete wenda witiza y'umuntu runaka yubakiye ku giti cye wenda niba ari umuntu ucuruza umusururu we yemerewe kugira ute wenda gucukura wese wayijya mu gasanga hari undi muntu wayivuyemo afite uburwayi bwa telekomunasi twabwanduriramo bikaduteza ingaruka mu rugo mu ngo zacu mu byifuzo byabo bakomeza bisabira ubuyobozi ko bwabafasha iri soko rikabasha kuba ryabona ubwiherero kuko ari iryo soko babasha guhahiramo Ikora turagira ngo badufashe badushakira ubwiherero tuzatweramo turababyeyi abantu akora muri isoko abesha barababyeyi ubwo ro kwicara tubonye tugenda twitsimba mu kungoza kubibambaza iby'abantu batwirukana batwirukaho twumva ari ikibazo turasaba ubuyobozi ngo butuvuganire tubone ubwiherero ubuyobozi bwadufashe soko bukubakira isoko mu buryo bushoboka n'ubwiherero Rugenga Manzi Steven ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ko ikibazo kiri soko basanzwe bakizi nk'ubuyobozi gusa akavuga ko hari ubuvugizi bakoreye aba baturage bakoresha iri soko ndetse nanone akavuga ko ubwiherero bugomba kuzubakwa bari kubaka iri soko muri rusange turakize kuko abantu kenshi bajya ku nzu kuko isoko ryegereye amazu menshi abantu aho bajya kwiyambaza rero ubwo twavuganye nabo ko cyangwa bari babyifuza PSF yuko bakora ubwiherero rusange gusa twakoze ubuvugizi ku buyobozi budukuri tugakora no gukomeza gukoresha uburyo buhari kuko nyine birumvikana isoko ntabwo ryubatse ubwo niryubakwa ibyo byose bizakemuka
Iri soko ubusanzwe usanga rihahiramo abaturage batandukanye ndetse baturutse no mu mirenge igiye itandukanye, dore ko rihana imbibi n'indi mirenge igiye itandukanye irimo n'umurenge wa Kabarore ndetse na Rugarama. Gusaba abaturage bakavuga ko batiyumvisha uburyo kibarikoreramo nta bwiherero, nyamara basabwa ibisabwa byose byatuma ibikorwa remezo byihutishwa birimo n'imisoro. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.